Ndabasuje toro ry'Imana ni dite Imana kiza mwene se muri Kristo Yesu. Uyu munsi ngabanje tugiye kureba iki? Uyu munsi tugiye kureba ingaruka za divorce. Iki? Divorce gatanya cyangwa se gusenda. Warangiza ugasubira ugashaka undi kandi umwe mwarashakanye akiriho. Nibyo tugiye kureba ko turebe. Divorce and remarriage niyo tugiye kureba. Ikaba ari y'abakristo, abasilamu baki ho ntabwo bareba tuje ku HQ ya Satani. Headquarter cyangwa se ku kicyo cya Satani niho turi. Ye abamikazi bisi aburoni bari munsi ubutware bwa Satani nuko bime nuko batangiye bavuga abamikazi bisi muri iyi minsi yego gwe bari bakorera Satani gukuza umugore women's power ngo Satani yahimbye uburenganzira bw'umugore namu bakristo kuboga k'umugore ndetse no guteza imbere umugore yego gwe uburenganzira bw'umugore no guteza imbere umugore byose biva mu bwami bw'umwijima niho biva turi mu bwami bwa Satani umvibijwi yego we intebe ya Satani mwisi ngicyo cya Satani umvibijwi yewe hari ikiza kiraza kijya kugira iki yego we Master, cyangwa databuja Inteko zacu ziri gutanga raporo ku kipure kiri ntoya ya Henry na Julie ngo yego ngo Henry apropoje Julie Julie ari kumuproposa ngo bazashingiranwe avuga ngo Julie ese tuzashingiranwa ngo yego mvi kibigitanga igihangayikishije cyane ese bo babatizwa mu mwuka wera ngo hoshya ntabwo bari babigerageza kiranezererwa byiza ngo biza kwakira umwuka wera bazi icyo umwuka wera akora ndagerageza uko nshoboye databuja wifuga ibyo wakigogiwe wifuga ibyo byo kugerageza hano turagerageza nyihanganiye databuja Must do as you say. Ugomba gukora nk'uko uvuze. So want you to receive me to believe in the eagle tie and mark. Nanone ndagira ngo utume bizera mu by'urushako rureshya. Master. Nibyo umunezero wanjye databuja. Ntenguhe ukundi. Ntabwo mbikora. Ngo agenda bisese mu rushako rureshya. Ni ukuvuga ngo aho umugabo abangana n'umugore. Kiraseka. Umuryango wa Henry n'urushako rwe ndabirimbura. Haciyeho imyaka. Babariho mujye musenga mbere yuko mujye kwishinga mujye musenga muziki iyo mujye gushingiranwa mujye mubanza musenge cyane Henry na Julie bashingiranwe do cya gitekerezo cya Satani batangiye kucyemeranyaho kumbe nta handi migambi iva wabonye tayari bagiye gusezerana bose barareshya ubundi umugore abagomba kumanuka ari ku kayesikariye ko hasi icyo cyose ni igitekerezo cya Satani bamaze kubakira ku mahame ya Satani abadayimoni ntibasiba iwabo by'ubuhe nibo basigaye bayoboye urugo abadayimoni imyuka mibi itangira guteza urushako rwabo gukonja nyuma y'imyaka mike bano wabo ugenda ukonjera buke buke yewe we uzama gatotsi dore Julie aratwite Jive aratwite imbura nyizitagira uko zingana niza buraga mu rugo rwabo imyuka mibi iracyaba ariho garuka abantu bajye kumpa izo mburanye n'ahandi ziva bamaze kubyara abana bakiri bato Julie yigize ngo n'umugabo nawe sigaye yumva akajya abarutisha umugabo we ntabwo yari acyubaha Henry na Julie imburanye z'urudacya n'imirwano imbere y'abantu babo bakiri batoya ntabwo byabura niba urushako kiriya seka kiranezerwa kiravuga ngo urushako rureshye abashakanye nta kindi barugambira usibye kurimbura umuryango ninuza tayari gatanya divorce Thank you God for this. Arangije ashima ngo Mana urakoze kubwibi. Mvikikirije nicyo. Yego we bavuye ku neza kwa leta civile biriyo ranezerewe. Haciyeho amezi make Julie yatangiye gushudikana kandi gasore
atangira kubibwira abana. Hari ibinezezwa n'iyo migambi yose, hari bibiri inyuma. Yesu we, abana bari kubigenderamo. Bana banjye, nanjye ubu tujya gushingwanwa vuba, ubu niwe ugiye kubabora so mushya, ugiye kubabera so mushya. Barumirwa. Can we step with our dad for this weekend? Ngo basi mama muri iyi weekend twagiye kwa. Yes, you can. Tujye kwa turi kumwe na papa ngo yego nta kibazo mugende. Weekend yageze. Hello children. Muraho bana. Muraho papa. Nawe nyuma y'ibyumweru bikeya abademoni bamurimo mu matwi bari kuguma mugira ibitekerezo, bari kumugira inama yo gushaka nawe umugore wahanye n'umugabo we Gatanya nk'uko Juvi wari umufasha we yabigenje. Dore byabaye tayari mu rugo rwa Henry imbere y'abana be. Henry atangira kubabwira iby'umukunzi we mushya bari kumwe. Children, Ruth and I are marrying soon. Mukunzi yitwa Ruth. New stepmom. Lucy. Friend. Ngo bajye gushinyanwa vuba, ubu ni ugiye kubabera mama wanyu cyangwa se inshuti. Mufate gutya abana bumva birabatengushye. Yewe. Bintu kumbe ingaruka zo gusubira gushaka zigera kubana igihe aba mama ababyeyi babo bakiriho. Hanyuze Gatanya bakiriho. Abana bari mu mivumo karande y'amadivorce yewe yo mu miryango n'ahazaza irabakurikira. Ingaruka z'ibyaha zigenda zihanahantu igisekuru ku gisekuru ndetse no ku bisekuru by'ahazaza. Yee, iyo utakijijwe neza rwose imva. Nyuma y'imyaka icumi aba bana Henry na Julie ubu ngubu babaye abigomeke bari munsi y'ubutware bw'umwijima. Ifa darkness do ubu uraninde hehe ubu ngubu nta mugabo afite yaninda. Uyu musore nawe yari harahirwa na polisi. Yewe we, ubu ngubu babaye iki? Imbata za Satani. Urushako rureshyeshya abashakanye rurashimirwa cyane. Bavanga ikigero cy'abantu batashingiranwe aba mama bakiri batoya babyara yakomeje kwiyongera mu bihugu bya Western World cyangwa se ibihugu byateye imbere. Nta yindi ntandaro. Bubudan my demon. Ari byo gushimirwa mwakoze cyane abadayimoni banjye. I reward you for destroying Henry's daje, and family. Mbaguruye ko mwarimbuye urushako rwa Henry ndetse n'umuryango we. Abana b'ubu babaye abacakara banjye, ubu ni abanjye. Women's power. Gukuza umugore. Ibi ntabwo ari kubiri ariko Bibiliya ntibayireba ntibayigiraho. Abapasiteri, abakuru, abigisha bahanye isaha Gatanya bakaguma bigisha ngo ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo buri hamwe. N'ubutumwa bwiza bigisha ni biki? Ngo ariho amaturo menshi ya Gikristo ari mu bwami bw'umwijima. Ye, ngo hariho umubare mwinshi w'abakristo utabarika wari kugenda bajya mu bwami bw'umwijima. Kuzimu benshi abahanye za Gatanya bagasubira bagashaka ubusambanyi bakoraga bari aho bajugunwe mu nyanja y'umuriro n'amazuku. Yewe ngo ni gute umukristo yabasha kunesha ibishuko ndetse n'imbaraga za Satani? Yabigenza ate? Avuga ngo mwihane ibyaha byanyu, mwiyegurire mwebwe n'ubuzima bwanyu ku Mana, mwezwe imitima yanyu bwa mbere, muyikunde n'imitima yanyu n'ubugingo bwanyu bwose, mugende mukubaha amategeko yayo n'umutima wanyu wose. Niyo nama. Hano iyo ni kupure ntoya yahisemo kwiyegurira Kristo. Bahisemo kubaha abagaragu ba Yesu. Ni kupure yubaha ndetse buzuye imbaraga za Mwuka Wera n'umuriro wa Mwuka Wera. Umwuka Wera abayobora mu kuri kose, mu buzima bwabo bwose. Nuko bimeze. Wabonye umugabo ni uri hejuru mu mamara. Mana ihora yishurira kuri iyi kupure inshuro zitabarika. Umugabo azi neza yuko yasizwe amavuta n'Imana kuba umukuru w'umuryango. Nta dayimoni ryashaka kubafata cyangwa kwata ku muryango w'abakristo, kuko umuriro wa Mwuka Wera uri kumwe nabo binyuriye muri uyu mugabo nk'umukuru w'umuryango. Umuriro
ngo mwuka wera uri kumwe nabo n'abana babo. To God in prayer. Abamarayika baba babarinze, abamarayika b'Imana. Ye! Babarinde iki? Imyuka mibi y'abadayimoni amanywa n'ijoro. Kuko Imana izabategekera abamarayika bayo bakakurinda mu nzira zanyu zose. Iyo ni Zaburi 91, umurongo wa 11. We should never be discouraged. Iyo ni indirimbo. Imana yasutse urukundo rwayo mu mitima yacu binyuriye mu mwuka wera uwo yaduhaye. Urukundo rwe rurihangana iteka. Iyi kupure iri nziza isabukuru y'imyaka 50 y'urushako rwabo. Abana babo, abuzukuru ndetse n'abuzukuza baje kubiringa mu isabukuru y'imyaka 50 yabo. Yewe Imana yasutse urukundo rwayo mu mitima yacu binyuriye mu mwuka wera we yaduhaye. Ndabwira ukuri, abakristu benshi bagiye bahana za Gatanya bagasubira bagashaka ntabwo bari kugenda mu mwuka wera w'urukundo. Imitima yabo yabaye ite? Yari inangiye. Mate 19, umurongo wa 8 kugera kwa 9 haravuga ngo Yesu arabasubiza ati, Mose yabemereye gusenda abagore banyu kuko imitima yanyu inangiye, ariko uhereye mbere hose ntibyari bimeze bityo. Byari bimeze bite? Ariko ndababwira yuko umuntu wese uzasenda umugore we atamuhoye gusambana akarongora undi azabasambanye. Yewe, kandi mu cyuru wasenzwe nawe biba ari uko. Nuko bigenze. Iyi ni izamu guteka shide. Ufanda soleste yabitidenda bakuntu tuzasubira naho ubutaha. Bye.